Turabaramukije inshuti bakunzi ba Patches TV ndetse na Radio Maria Rwanda. Tubahaye ikaze mu kiganiro sobanukirwa n'ukwemera kwawe. Uyu munsi twabateguriye insanganyamatsiko nanone yihariye. Mu isengesho rya Dawuni mu ijuru, murabizi ko tuvuga tuti izina ryawe niryubahwe. Iryo ni izina ry'Imana kandi koko rikwiye kubahwa. Ariko n'izina ryawe yaremye rikwiye naryo kubahwa ndetse rikubahirizwa. Yewe mu muco nyarwanda tuzirikana uburemere bw'izina tuvuga ngo izina ni ryo muntu. Si ku bantu gusa ahubwo no ku bintu ndetse n'ahantu, yewe ubanza iryo zina rifite imbaraga. Ntangiye mvuga izina ry'Imana dore ko no mu ndirimbo yubahiriza igihugu cyacu duhamya ko Imana igomba guhora mu muco wacu kandi tukawita mwiza. Tuti horana Imana murage mwiza, ibyo tugukesha ntibishyikirwa, umuco dusangiye uraturanga. Tugiye guhuza izo ngingo zombi, ziradusaba kutsa naho twigengesera cyane cyane igihe dutanga ingero kugira ngo hatagira izina ryo dukomeretsa cyangwa se tuvuga akikanga. Ni ingingo rero ikomeye. Nubwo dushobora gusanga nta mbaraga iryo zina rifite, nyamara uburyo abantu baba bazina amateka rifite bishobora gutuma abantu basanisha uryitwa hamwe nawe ndetse bikagenda bimugiraho ingaruka gahoro gahoro. Kwita izina umwana wavutse ni umuhango wari ukomeye mu Rwanda, mu muco wacu, dore ko kenshi amazina atangwa bitewe n'icyo ababyeyi bamwifuriza, ndavuga umwana, cyangwa se hakurikije ibihe ababyeyi barimo, cyangwa se rigatanga ubutumwa rimwe na rimwe ku baturanyi. Mu Rwanda, ishami rya Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu rifasha abantu guhindura amazina ritangaza ko abantu batari munsi ya 200 buri kwezi basaba guhindurirwa amazina afitanye isano n'amoko, ay'amagenurano cyangwa se afitanye isano n'ibitekerezo bibi. Ese aho muri Kiliziya birashoboka ko izina riri mu bitabo bya Kiliziya no ku ifishi y'abatisimu rihindurwa? Ariko se kuki Kiliziya ishishikariza gutoranya amazina ya Gikristo akenshi aba ari n'ay'abatagatifu? Ahubwo se twakwibaza ngo abo batagatifu baboneka bati? Bisaba iki kugira ngo nyirizina runaka atangazwe mu batagatifu? Mpamvu ki Afurika tudafite benshi, mu karere kacu k'ibiyaga bigari ho bite, ko mu Rwanda sahari ntabo dufite? Nubwo rero abakunze kubifata nk'ibintu byoroshye, ariko ni ngombwa cyane kwitondera izina kuko ibyo umuntu yumva kenshi ashobora kwisanisha nabyo. Ntatinze rero, abatumirwa batatu dufite none bakaba n'abasangwa bagiye kudufasha gucengera imbaraga z'izina bwite n'urugendo rwo gutangazwa mu bahire n'abatagatifu. Birumvikana ko muri iki gihe cy'icyorezo cya COVID-19 gukomoza ku kwitagatifuza ari ngombwa cyane kuko n'abatagatifu n'ubundi bagaragarira mu bihe bikomeye. Gihuza ibiganiro ni Padiri Jean de Dieu tumushimire. Reka mpere kuri Padiri Jean Bosco Ntagungira. Mwaramutsa abadukurikiye. Mwaramutse, twishimiye ubutumire kandi twiteguye gutanga umusanzu wacu muri iki kiganiro. Ndibutsa Padiri ko kuva mu mwaka wa 2015 ari wowe uhagarariye Archiepiscopi Délégué Episcopal mu rukiko rwa Kiliziya rwashyiriyeho gusuzuma ibyuko Sipiriyani Rugamba n'umugore batangazwa mu bahire n'abatagatifu. Uraza kutubwira bukeya niba ariko bikimeze. Padiri, ufite impamyabumenyi y'ikirenga doctorat mu mategeko ya Kiliziya n'amategeko rusange wakuye muri Université Pontificale du Latran. Hari abandi batumirwa mumenyereye mu biganiro bitandukanye n'iki ngiki by'umwihariko. Padiri Pascal Tuyisenge, mwaramutse abadukurikiye. Yesu Kristo akuzwe. Padiri, ndibutsa ko uri umuyobozi wa seminari yitiriwe Mutagatifu Viseni wa Paulo Indera ndetse wacengeye cyane ibyerekeye uburezi n'imigishirize y'ababyiruka pedagogy. Padiri Tarisisi Gatare, namwe mwaramutse abadukurikiye. Turasuhuje kandi tuyifuriza amahoro y'Imana. Padiri, nakwibutsa ko mukorera ubutumwa muri paruwasi ya Kicukiro ndetse kuba mwaracengeye ibyerekeye ubuzima n'imibereho ya muntu ishingiye ku kwemera muri Université Pontificale de l'Italie Méridionale, bitumye ari mwebwe mperaho ngo mutazure iyi nsanganyamatsiko
muri Bibiliya ndetse no muri teolojiya. kugira ngo tuvuge ku izina rya Gikristo ni ngombwa ko tubyinjiza mu muhamagaro usanzwe utuma twese twinjira mu rusange rw'abatagatifu, bityo tukumva ko ari izina ritwinjiza mu muryango w'abana b'Imana, kandi rudusaba kumva yuko mu rugendo turimo tutari twenyine, dufite abatubanjirije, dufite n'abo dusanga imbere, ariko hari byinshi tubigiraho kandi twifuza kugira ngo bitubere impamba y'ubuzima. Ubundi muri Kiliziya twemera ko umuhamagaro w'ubutagatifu ari uwa buri wese, mube intungane nk'uko so mu ijuru ari intungane. Pawulo we afite uko abivuga mu Abanyefezi ati nasingizwe Imana se umwami wacu Yesu Kristo yadusakajemo imigisha y'amoko yose ituruka kuri roho mu ijuru ku bwa Kristo, nk'uko yadutoreye muri we nyine imbere y'ihangwa ry'ibiriho byose, kugira ngo tuzayihore imbere mu rukundo turi intungane n'abaziranenge. Igihe nicyo mbere y'igihe ko tuzayibera abana yitiyemo tubikesheje Yesu Kristo. Imana rero izi izina rya buri wese, kandi iryo zina rifite umwanya ku bayikunda no kwemera kwakira umuhamagaro wayo mu ngoma y'ijuru. Ariko kugira ngo duhabwe uwo murage w'ingoma y'ijuru kandi twinjire mu nzira y'ubutagatifu, muri Kiliziya duhabwa amasakaramentu y'ibanze, irikuru muri ryo akaba ari isakaramentu ry'abatisimu. Batisimu duhabwa nk'uko Kiliziya isobanura, ni isakaramentu twinjiza mu muryango w'abana b'Imana, ni isakaramentu duhabwa nk'impano y'ubuzima bw'iteka, ni isakaramentu rituma twumva yuko dutangiye ubuzima bushya, tuvuka bundi gushya, kandi duhabwa amahirwe kugira ngo ubwo buzima bushya buzaduherekeze kugeza igihe tuzasangira ibyishimo na Yesu Kristo mu ijuru. Ariko muri batisimu, mu mihango yose ikorwa, habamo no kwita izina. Igihe cyane cyane muri batisimu y'abana babaza ababyeyi bati umwana murashaka ko yitwa nde, kubera ko mu myumvire ya Kiliziya, ariko cyane cyane ishingira mu myumvire y'amateka y'umuryango w'Imana, izina rigira umuntu, izina rigaragaza umugambi Imana ifite ku muntu. Ngira ngo hari n'abagiye babivuga bati ikiriho cyose cyahawe izina nka Kohereti, cyangwa ati udafite izina mu by'ukuri ntabariho. Tubibona by'umwihariko mu byanditswe bitagatifu, tubona ko n'amazina tubonamo abakurambere bacu agiye afite n'icyo asobanura. Kuva kuri Adamu ntabwo ari izina gusa riri aho ngaho, ni izina rivuga uwo ari we, isoko ye. Kugeza kuri Eva, kugeza ku bahungu babo, tubibona kuri Aburahamu, ndetse n'igihe Imana imuhinduriye izina imubwira iti noneho nongeyeho undi muhamagaro, tukabibona mu bahanuzi, ariko tubibona no mu isezerano rishya by'umwihariko. Yesu Kristo Imana niyo muteguriye izina rya Yesu, ariko wagira ngo habayeho ry'abatisimu ye kuko tumwita Yesu Kristo. Akivuka ari Yesu, ariko amaze kuzuka aba Yesu Kristo, kuko bamenye yuko atari Yesu gusa nk'umuntu, ahubwo ari na Kristo ukomoka ku Mana. Tubonamo na Yohani, nawe izina rye usanga ryarateguwe, ariko kandi nawe akazaba Yohani Batista, kubera yuko ubutumwa bwe bwo kuba integuza y'umwana w'Imana bwatumye ahabwa iyo nyito ihuje n'ubutumwa bwe. Kandi tubona n'abandi nawe Yesu yagiye yongeraho amazina nka Simoni yise Petero, kubera ko amuhaye ubutumwa ubungubu bw'umwihariko. Gutyo tukabona ko izina rifite igisobanuro gikomeye mu mateka y'umuryango w'Imana no mu mateka ya Kiliziya, rivuga umuntu ari we, ariko kenshi na kenshi rinamuha umuhamagaro Imana imufiteho. Ibyo tubona twishimira iyo Imana ivuze iti kuva ukiri mu nda ya nyoko nari nkuzi, nari nzi izina ryawe. Ibyo tubona Yesu abwira abigishwa be ati nimwishimire ko mwakoze ibitangaza, ahubwo mwishimire ko amazina yanyu yanditse mu ijuru. Birumvikana rero ko iyo umuntu aryumvisha atyo, ntahagarara gusa ku buryo umuntu arihitamo, ahubwo yumva icyo ribereyeho niryo rigize umuntu, nta muntu utagize izina. Kandi tubona ko izina rikwinjiza mu ruhererekane rw'umuryango uvukamo. Ngo muri Bibiliya bavuga ni kanaka mwene kanaka, kuko atari umuntu nyamwigendaho, ahubwo ari umuntu winjira mu ruhererekane rw'abandi bantu bamubanjirije, kandi agenda nawe yigiraho umuhamagaro we uko uteye. Mu buzima bwa Gikristo rero
mu ntangiriro za kiliziya byabaye ngombwa ko igihe abantu babatizwa bagira n'amazina bahabwa ajyanye n'ubwo buzima bushya batangiye. Yahe kanaka ariko yiswe na kanaka, ariko icyo gihe byakunze gutoranya amazina y'abatagatifu. ubanza binahura nuko kuvuka nyine kuko Bundi umwana bushya. uvutse n'ubundi yitwa izina ubwo wabaga abatijwe ni nkaho yabaga avutse Avutse bundi gushya. ndetse ni nako tuvuga Ariko agahabwa izina. urumva abantu bakundaga gufatira amazina mbere na mbere nk'uko tubizi mu ntangiriro na maritiri, bavuga bati abantu babaye intwari bitangira Yezu Kristo, niyo mpamvu izina ryabo ryatuma natwe tubasaba ngo badukomereze ubuzima natwe tuzagira ubutwari bwo gutanga ubuhamya nk'ubwo ngubwo. Haza gukurikiraho uko tubizi muri kiliziya ababaye les vierges nabo bagiye bemera gutanga ubuzima bwabo, bagatanga ubusugi bwabo kugira ngo bakomere ku Mana, kuzageza igihe tubonye n'abatagatifu batandukanye bitewe n'amateka umuryango w'Imana wagiye unyuramo ndetse n'abavuba. Ibyo rero bitwereka yuko guhabwa izina rya Gikristo si ukwiyambura uriwe mu muco wawe cyangwa mu muryango wawe. Ubigize neza ko nari kuza kukubwira ngo kukubaza niba rigize wowe none bakaguha irindi wiyambuye uriwe. Uko izina ababyeyi baguha rya mbere ikwinjiza mu ruhererekane rw'umuryango n'igisekuru cyawe, niko n'izina rya Gikristo ikwinjiza mu ruhererekane n'umuryango w'abakristo, kandi ukumva yuko utari wenyine, kuko abo bantu cyane cyane ko tuzi ko bageze mu ijuru bagusabira, bakuzirikana, wunze ubumwe nabo, bityo ukumva ko ubuzima bwawe atari umuntu uri aho ngaho gusa nyamwigendaho, ahubwo ubuzima bwawe bwinjira muri urwo rusange rw'abatagatifu kandi ukabyishimira. Akenshi niyo mpamvu nyine umuntu wahitamo izina cyangwa bakamuhitamo izina bakurikije uko bazi uwo mutagatifu n'uko babona ubutagatifu bwe bwayobora cyangwa bwaherekeza uwo mwana ubatijwe mu buzima nawe atangiye. Bifite agaciro gakomeye rero, kubera yuko byumvisha umuntu yuko mu buzima bwe adahera kuri zero, ahera ku byo abandi bakoze. Mu buzima bwe atari wenyine, ahubwo afite n'abandi bantu atanazi ariko bamusabira. Mu buzima bwe afite ingero nziza yagenderaho kugira ngo abashe kunogera Imana, kandi koko no kugira ngo wa muhamagaro w'ubutagatifu twese duhawe azabashe kuwugeraho mu buryo bwuzuye. Ariko tuvuze amazina y'abatagatifu ntabwo tuvuga kuri batagatifu bonyine gusa, kuko n'abatagatifu batangajwe na kiliziya, ariko hari abandi batagatifu batazwe n'abatavugwa, ariko tuzi ko bariho Imana yakiriye kandi nabo badusabira kandi nabo tuzirikana nk'uko tubizirikana ku munsi w'abatagatifu bose. Urumva rero ni ikintu gikomeye. Niyo mpamvu umukristo atapfa guhitamo izina ry'umwana, agomba kumenya impamvu arihisemo kandi agomba kumenya n'icyo amutegerejeho. Kandi buryo ubundi muri kiliziya izina ry'umwana umubyeyi arabanza agafatanya na padiri mukuru, agafatanya n'ababyeyi b'abatisimu kugira ngo bavuge bati uyu mwana tuzamwita nde, kubera iki? Ni uburenganzira bwabo guhitamo izina bashatse, ariko burya muri kiliziya baravuga bati ugomba kwirinda guhitamo izina rihabanye no kwemera. Ntabwo bavuga ngo uyu mwana tumwise shitani ngo padiri akubatuma, cyangwa se ingero mbi twabonye mu mateka y'abantu ngo mwite Hitireri, iryo zina urimo batize. Ubu ngubu ikibazo kiriho nuko abantu bashaka amazina agezweho. Ntabwo izina ryo kubatiza umwana ari ryo uvana muri filime, rimwe na rimwe utazi uwo mukinnyi wa filime n'uwo ari we cyangwa se n'iki iryo zina rye rivuga. Ntabwo ari uvana kuri interineti muri Google, ahubwo ni ukuvuga uti mu bantu babayeho nzi, cyangwa se mu batagatifu nzi, cyangwa se ukagisha n'inama ati mu bantu ubona umuntu yaragize umwana we ni bande. Nanone abantu bakabanza bakabizirikana nk'ibi bintu bitunguranye ngo bize nk'ibikugwiririye, cyane cyane ko ngo dusigaye dufite amahirwe yuko umuntu umubyeyi asigaye abyara igihe azabyarira, ashobora kumenya n'uburyo yakwitegura uburyo azakira uwo mwana. Urumva muri make ni kugira ngo twumve izina ko ryinjira muri uwo muhamagaro rusange w'ubutagatifu, ariko dushingira mbere na mbere ku isakamento ry'abatisimu duhabwa, ari naryo riduha izina ry'abatisimu. Padiri urakoze cyane, kuko hari n'icyo ukomojeho. Ntabwo umuntu yajya kwita izina rihabanye n'ibyo ari gusaba. Niba agiye kubatizwa ntabwo yavuga ko azabatizwa izina rivuguruza ibyo ari kwaka. Ubundi kera bazaga ababyeyi bati umwana uramusabira iki? Yego, agusabira ubugingo bw'iteka. hanyuma uti nakwitwa shitani. Nakwitwa shitani. Urumva ko waba nawe ubwawe uvuguruza.
niyo mpamvu rero guhita mu izina ni ukubizirikanaho, ariko kandi ugomba no kwirinda ko umwana nawe iryo zina atazaryishimira, kuko niba abatijwe ari umwana ni byiza ko nanakura azavuga ati izina kuko ababyeyi bamitiyemo ndumva waramitiyemo neza nk'uko n'ibindi byose babimitiramo kandi bikanyura. Yego, ugize neza rero. Hariho urwo n'undi ruhande rwo kwishimira n'izina nahawe, kuko abo bantu nahasanze baranyakiriye muri icyo gisekuru, kuko tuba twinjijwe mu gisekuru, kuba banyakiriye rero nkanishimira n'iryo zina nahawe muri uwo muryango. Padiri Tarsisi urakoze. Nagira ngo kugira ngo duhite tubihuza n'umuco nyarwanda, Padiri Pascal mudufashe. Padiri Tarsisi ari kutubwira ku ruhande rwa kiliziya amazina ya gikristo, umuhamagaro rusange w'ubutagatifu twese dusabwa kwinjiramo. Ese mu muco nyarwanda aho bimeze bite, kugira ngo noneho duterurire rimwe mu kiganiro cyacu twumve aho bihurira? Murakoze cyane. Ibyo Padiri Tarsisi atubwiye ku mazina ya gikirisitu tugaragariza ko ari umuhamagaro twinjiza mu Kristo. No mu muco wa Kinyarwanda burya izina uhawe rikugira umunyarwanda, ukabaye umunyarwanda, ukabaye umuntu. Ni ukuvuga rero ko kuva kera na kare uriya muco nyarwanda buri muntu wese ndetse na buri kintu cyahabwaga izina. Umuntu izina ahawe rikagaragaza agaciro ke, nk'uko n'ibindi abantu bagiye baha amazina byo bigaragaza agaciro kabyo, ariko ku muntu ubwe ahabwa izina rimugaragariza agaciro afite kuva kera na kare. Mu muco wacu wa Kinyarwanda rero burya byari ngombwa ko buri muntu wese agira izina rye, buri mwana akagira izina rye bwite, nubwo hari igihe hifuzwaga yuko haba izina ry'umukurambere no mu muryango bafitanye isano, cyangwa se ufitanye isano na se cyangwa nyina. Byajyaga bibaho ko n'umwana yitirirwa sekuru cyangwa nyirarume, cyangwa se akitirirwa inshuti z'ababyeyi. Icyo ni ikintu cyabagaho cyane. Ariko none ikintu gitangaje mu muco nyarwanda iyo ugereranyije n'ahandi henshi, usanga mu muco wa Kinyarwanda umwana agira izina rye bwite, izina rya buri wese. Nyuma haje amazina y'abakirisitu nk'uko Padiri Tarsisi abivuze, ariko tutaragera n'aho ngaho. Uriya mbere y'umwaduko w'abazungu umwana yahabwaga izina rimwe gusa yiswe n'ababyeyi be, akaryitwa nyuma y'iminsi 8 akivuka. Hagati aho muri mbere y'iyo minsi 8 ababyeyi babaga bakira abashyitsi baje kwishimira umwana, abaje guhemba, abaje kwita kuri nyina akiri ku kiriri. Mbese iyo minsi 8 ikaba ari igihe cyo gutegura koko kuzakira umwana. Iminsi 8 yashira nibwo habagaho umuhango wo kwita izina. Umwana agahabwa izina. Abantu bose, inshuti, abavandimwe babaga bateranye batumiwe, bakaza kenshi kuko babaga bazi ikigiye kuba, bakaza bateguye amazina bazita wa mwana. Ariko muri yose bavuga buri wese ku murongo bakavuga izina mwise gutyo, ariko izina riza gufatwa rikaba iryase, ry'umubyeyi, ry'umukuru w'umuryango. Ise niwe watangaga izina rizafatwa rikaba iryo ngiryo. Ariko hanga navuga ko batumiraga n'abana, abantu bazanaga abana benshi kugira ngo baze kwakira umwana mugenzi wabo. Igihe umuhango wo kwita izina urangiye n'abana nabo bavuza amazina yabo, hakaba ubusabane, abakuru bagasabana n'abana bagasabana. Nibyo bita kurya umuryango. Icyo kintu cyari gikomeye cyane. Urumva kuba abana baza bakaba bari aho ngaho kugira ngo bakire umwana mugenzi wabo ni ikintu gikomeye, ntibyihereranwe n'abantu bakuru. Niyo mpamvu hari hamwe no kugeza n'ubu ngubu niyo habaye za batisimu usanga abana ari benshi. Kuvuga ati batisimu ni umwanya abana nabo bagomba guhabwa umwanya nabo bakishimira iryo sakaramentu. Byabaga ari umunsi mukuru rero twagereranya nko kwakira umwana mu muryango, kuko ni nabwo bamusohoraga nyine kugira ngo agaragare. Guhabwa izina rero cyabaga ari ikimenyetso gikomeye cyo kwakirwa. No guhabwa izina yabaga yakiriwe. Integration. No kuvuga udahawe izina ntabwo wakiriwe. Niyo mpamvu rero n'ubu ngubu nyine tuvuga amazina y'ami abantu bita abantu tuzina tutugenurano, ugiye ahantu ntibaguha akazina
burya ntabwo wakira ntabwo urahabaye akabyiniro cyangwa kakagenurana burya bari ngombwa cyane. Hari abarakara bati banyise ibi niba, ariko burya ntabwo ari bibi, baba bakwakiriye, bakakwakira uko umeze, bakakwakira uko bakubona. Icyo ni ikintu cy'ingenzi cyane, ntabwo ugomba kurakara ngo bampaye izina runaka. Mu muco wacu wa Kinyarwanda kuva na kera nta tegeko ryahabaga ry'uko umwana ahabwa amazina abiri. Umwana ahabwa izina rye bwite, ariyo mpamvu usanga kugeza n'ubu ngubu mu muryango abana benshi bavuka ari 8 ari 9, ariko buri wese afite izina rye. Mu Kinyarwanda ntabwo ikintu cy'izina ry'umuryango abantu bose bahuriyeho cyari gihari, ntabwo cyari itegeko. Usiko buriya hari n'abantu byagiye bitera n'ibibazo bavuga bati abanyarwanda bite byabo. Hari nk'igihe bibaho nk'abantu bagomba guhura baba mu bihugu byo hanze igihugu, bakavuga bati niba se runaka ko tubona mutitiranwa mvute ko mufitanye isano, uwo muntu si undi muntu uzanye utari umuryango wanyu, bigatera ibibazo. Ku buryo hari ikintu kigeze kugaragara, igihugu cya Canada mu kigo cyabo gishinzwe abinjira n'abasohoka bigeze kuza gukora ubushakashatsi ku mazina y'abanyarwanda, bavuga ati bishoboka bite yuko ahandi hose abantu baza bagahurayo bakoze cya kintu cya reunification familiale bahuzwa n'izina, mwebwe aho bantu bigenda gutoragura hirya no hino. Biba ngombwa ko baza kubyiga, biga ikintu bita izina ry'umuco nyarwanda uko riteye, barabicukumbura, baza kubitangaho rwose icyemezo, bavuga bati bo ntimuzongere kubatera ibibazo. Itangazo ryasohotse ku itariki ya mbere Ugushyingo umwaka w'1994, bavuga bati noneho turabibonye, ntabwo ari izina ry'umuryango ryo rigenga abantu mu Rwanda, buri wese agira izina rye. Ugasanga aricyo ngicyo ari ikintu cyiza cy'umwihariko. Ariko rero mwunganiye kuri aho ngaho kuri iryo zina, abanyarwanda mu rugo bagira izina rye bwite rikaba ari ryo, ariko kugira ngo bamuvuge neza uwo ari we bagombaga no kuvuga uwanaka, bavuga mwene runaka, ndetse bakongeraho n'inzu muri ya moko y'abanyarwanda, naka wenda w'umutsobe cyangwa w'umugunga, kugira ngo bapresize uwo ari we. Ariko buri wese afite izina bwite, atari rya zina bose bahuriyeho, cyari n'irya se. Ariko se wavuga iki kuri ubu abantu bita abana babo amazina nabo ababyeyi babo babize, akaba yitwa Gatare, akitwa abana be bose ba Gatare, cyangwa akaba yitwa Mfizi, akitwa abana be ba Mfizi bose, n'abakobwa n'abahungu, n'ikizungu. Cyiza ni ukwigana. Byatangiye mu myaka ya vuba aha ngaha y'abantu bari barizi, abantu batangiye kwigana ikizungu, barabizana, ariko ngira ngo kugeza n'ubu ngubu ntibirafata cyane, usanga atari ryo ribanza. Buriya rero mu uwo muco wacu wa Kinyarwanda amazina ntabwo yapfaga kuza. Padiri yavuze ko ubatizwa izina rya batisimu atari ribonetse ryose. Umuco wa Kinyarwanda n'izina ntabwo ari ribonetse ryose. Burya hari ibintu byatumaga izina runaka ritangwa. Habaga amazina ajyanye n'umwuga w'ababyeyi cyangwa se abakurambere, umwana bakamwitirira uwo mwuga. Usanga bitwa ba Semabumba, abacuzi, Akanyarutoki, n'ibindi. Hakaba amazina agaragaza ibihe umuryango urimo cyangwa se uburyo babanye n'abaturanyi. Rimwe na rimwe bigasa nk'aho kuvuga ibintu bimeze nk'inturo, nko gucyurirana, abazimaziki, ambari mu mbazi, ugasanga. Ariko rero ntibivuze ko ari izina ryiza, ntabwo ayo mazina kwemva ntabwo ari amazina mabi, afite agaciro kayo. Izina ntabwo ripfa kuza uko ribonye kose. Ubundi hakaba amazina ajyanye na gahunda wenda ababyeyi bafitiye umwana cyangwa icyo bamwifuriza. Usanga wenda umwana bavutse mwise Muhozi cyangwa mwise Rwabugiri, bamwifuriza ubukire, bamwifuriza kugira byinshi. Hakaba amazina ajyanye n'igihe wenda umwana yavukiye, uko byari bimeze, abitwa ba Nyirazuba, ba Samvura, Akanyarugendo. Kuri ubu ngubu bibaho.
usanga bitewe n'ibihe abantu barimo bavuyemo, usanga hari ba ntwari, ba ngabo, abavuye mu bihe bikomeye ugasanga bayishimwe, bayiradukunda, usanga ni benshi cyane. Ayo mazina nyine nicyo kikugaragariza yuko umuco ntawo wagiye ku bijyanye n'amazina, kubera kuko abantu bitaga amazina no kuva kera bitewe n'ibihe barimo, n'ubu ngubu nabwo nuko. Nk'igihe umwami yabaga yimye ku gihe cya Mutara, ukumva hari ba Mukamutara, ba Mukakigeri baraje, benshi twagera muri kiriya gihe cya independence, ko haje abantu benshi bitwaga ba Mukashyaka cyangwa Shyaka, uye ryari Shyaka n'aba demokarasi burya tugira aho rero si wacu gusa, nko muri Togo burya bagira izina ry'umuryango ariko bagashyiraho n'izina umwana yavukiyeho, umunsi, izina ry'umunsi yavukiyeho, aho mubona yitwa ba Kofi, Koku, Kwevi, Kojo, ni amazina y'iminsi. kuwa mbere kuwa kabiri yiyongera kuri yindi, akaba ari akantu keza cyane. Inyuma habaga n'amazina agaragaza ubuyoboke bw'abantu bayobotse Imana, bazi Imana mbere y'uko umwaduko w'abazunguza. Icyo nacyo ni ikintu gikomeye ko Imana ntabwo yamenyekanye mu gihe cy'umwaduko w'abazungu cyangwa se abamisiyoneri nako. Mbere yaho bitaga amazina abana babo aganisha ku Mana, Habiyakare, Rugira, babikora Imana n'abandi Anigena. Akaba n'amazina yo kurinda umwana cyangwa se kumuhisha, cyane cyane nk'abaga baragize ibyago byo kubura abana, umwana bakamuhisha urupfu kugira ngo utazaza kumutwara, kumutsirika no kumutsinda. Ba Rutamujyanye, Takamize, Rutayisire, Agafuku, uzi ko burya ngo nk'Agafuku Padiri Ngwetazari Gafuku, bamwise Gafuku nyuma kubera ko yaravutse asa n'upfuye, baragenda bamaze kumushyingura ngo babona agataka arimo arakarigira hejuru atimbya nk'ifuku, kandi bamukuramo bamwita Gafuku, nuko ryafashe riramukusa. Ni urugero rwacu rw'abasaseredoti, kuvuga ko umukurambere, kuko izina rero iryo ari ryo ryose burya ari izina riba rifite agaciro karyo kandi rifite akamaro, izina ntirikujije. Hakabaho n'amazina rero y'amagenurano ndetse n'ay'utubyiniriro, rimwe na rimwe aba atarayandikwa mu bitabo cyangwa ariko afasha abantu, nayo afite agaciro kayo. Kimwe n'uko hari amazina akomoka mu mahanga, ayo nayo yagiye aza akinjira mu muco akakirwa. Rimwe na rimwe hari igihe abantu usanga bavuga bati se izina runaka rivuga iki mu muco wacu, rifite igihe gisobanuro. Rimwe na rimwe ntabwo ari ngombwa kujya kubishaka kubera ko ni amazina avuye nko mu mahanga, mu bihugu duturanye cyangwa ibihugu byari bituranye n'u Rwanda. Izina rivuye mu Ndorwa, rivuye i Karagwe, cyangwa rivuye mu Gisaka kikiri igihugu kitari u Rwanda cyigenga. Azina nka Bakarisa, Hamurengayire, ntabwo ari amazina yo kujya gushakira mu bisobanuro mu Kinyarwanda cy'umwimerere. Kandi ibyo ngibyo bifasha umuco nk'uko tugeze kubivugaho, gukura no kwaguka. Muri make rero burya izina niryo rigira umuntu, akaba ari ryo rimuha n'umwihariko mu ruhando rw'abandi, akaba umuntu ku giti cye bijyanye n'izina yahawe. Padiri, urakukira aho ngaho, ese umunyarwanda yashoboraga gufata izina rihindura ashaka kwiyoberanya cyangwa iki? Byabagaho cyane cyane nko muri ya mihango, nk'igihe tuvuge nk'igihe cyo kubandwa. Igihe cyo kubandwa umuntu nyine yahinduraga izina, kubera ko ntabwo yabaga akiri umuntu, yabaga yabaye imandwa. Yabaga ari imandwa rero agafata izina ry'imandwa. Nawo ni umuco wacu. Izina rero burya rishobora, udafashe izina ryawe ngo uryumve ko ari iryawe, cyangwa ushaka kwiyoberanya uhindura izina. Ariko hari no kutiyoberanya, hari igihe umuntu bamwitaga irindi zina muri kwa kundi bavuze utuzina tw'utubyiniro, akaba iryo abantu bafata. Ariko igihe cyazajya bati nyamara si uko nitwa, izina ryanjye ubundi ni iri, ariko abantu akaba ari iryo bazi, ari naryo bamuhamagara, ariko nyine bikaba bizi ko atari ryo. N'ubu niko bimeze, hari igihe hari izina ry'ubuhanzi, ry'umupira w'amaguru cyangwa ry'umurimo. Ibindi byateye ubu ngubu bituma nabyo bigenda bidukura ku izina ryacu ry'umwimerere.
ugasanga ubu ngubu ahantu hose ugiye ukabaza uti kwa runaka ni hehe ntabwo bahazi kubera ko ni kwa papa runaka ni kwa mama runaka ora baba ari benshi ugiye kwa papa Ihirwe na mama Ihirwe usanga buzuye aho ngaho kandi umuntu afite izina rye yitwa Sekarama ariko ntube wagiriwe kubera ko n'abaturanyi n'abandi bamuzi bazi ko ari papa runaka na papa runaka cyangwa mama runaka ni ikibazo rero aho ngaho kibona kigenda gisa n'igitana gereranyije n'umuco wacu wa Kinyarwanda. Ariko rero ukiri aho mu muco wa Kinyarwanda wavuze ukuntu abantu bitaga amazina muri izo ngeri zinyuranye, ubu ngubu rero hasigaye ariho undi muco wo kwita amazina bakurikije imigemo ya bifite, ugasanga ikaba mike ibiri ugasanga ni Shyaka ni Shema Biganza, ugasanga ya mazina yacu maremare magari nyine ya yandi uvuga ngo yifuriza umwana ikintu atiri ku mwana mutongera ikintu cyiza muri icyerekezo cy'ubuzima cyangwa se amagendurano nk'ibyo twavugaga, ugasanga rwose uwo muco warahagaze. Ibyo ngibyo wabivugaho iki rwose ko umuntu abona ko izina abantu basigaye basa n'abarikereza agaciro karyo? Nabyo mbona ko n'urwigano ko kwa runaka umwana wabo yiswe gutya muri ka twatuzina tw'imigeni 2-3 reka nanjye mwite gutya, ugasanga umwana ntabwo afite izina yahitiyemo n'ababyeyi kubera impamvu runaka, ahubwo impamvu n'urwiganwa natwe tumere nk'abandi wamwimerere w'izina ugasanga cyangwa akazina kagezweho kavugitse. Nabyo ni ikibazo gikomeye cyane kubera ko uragenda ugasanga na wa mwana umubajije uti ese cyangwa abajije umubyeyi kuki wanyise gutya, ugasanga umubyeyi nta mpamvu afite. Icyo gihe ni ukuvuga yuko iryo zina nta gisobanuro bifite, nta buremere, nta mwimerere. Usibye n'abanyarwanda ariko n'abakirisitu nk'uko Padiri Gatare yabivuze, n'abakirisitu bashaka imigemo 2 gusa. Oya ariko baranahena bakayahena ukibaza niba ari n'amazina y'abakirisitu bya bintu twavugaga gushakisha kuri internet. Umuntu akajyaho nta zina kuri internet usanga rirengeje imigemo 2 ni Dirani ni Kedani utwo hari n'abahina uko Padiri Gatare yabivugaga, hari abahina batazi n'iyo miniki wenda kurihina akaba uko baguhamagara byihuta ariko utazi iryo zina ryose ryari ryo. ubundi mu Banyamerika uno muco wabo barabizi, bazi yuko tuvuge nka perezida wabo witwa Joe Biden. Joe ni izina rya Joseph, ariko uzaye kuvuga umuntu yise Joe atazi ko ari Joseph n'andi babo Robert, ariko ugasanga abantu barapfa kwigana, barapfa guhutura amazina batazi imvano yayo, batazi n'igisobanuro cyayo. Aho ngaho nibyo ni ngombwa ko umuntu yumva rwose icyo gisobanuro cy'izina, izina umuntu yise umwana we akaba nawe ubwazi igisobanuro cyaryo, ndetse n'uwo mugambi wa mugana umuntu ashaka amufiteho iyo gahunda nk'uko babivugaga. Padiri murakoze cyane, nagira ngo ahubwo noneho duse naho twibaza ese ayo mazina y'amakirisitu noneho mumaze kubishyira mu muco nyarwanda. Padiri Tarsisi yatubwiraga amazina y'amakirisitu, kuki kiliziya ihitamo abantu bamwe ngo abe ari bo twakwita aho si ukudusunikira muri cya kintu cy'urusange kandi nta mpamvu? Abo batagatifu se baboneka bati gushyirwa urwo rugendo rwo gushyirwa mu bahire n'abatagatifu? Nigeze kuvuga ko Padiri Ntagungira Jean Bosco muhagarariye umwepiskopi muri ruriya rukiko rusuzuma ibyerekeye gushyirwa mu bahire n'abatagatifu kuri Sipiriyani, ku muryango wa Sipiriyani Rugamba. Ese Padiri Bosco mwatubwira urwo rugendo, ariko cyane cyane munabihuza niyo batisimu kimwe n'aya mazina yose twavugaga mu kanya? Bisaba iki binyura mu zihe ntambwe? Murakoze. Twavuze amazina ya gikristu asanzwe ari ku rutonde kiliziya yagennye, ariko nk'uko mwigeze kubikomozaho ntabwo ari bo batagatifu gusa. Abo ngabo bari ku rutonde rusange nabo kiliziya
yatoyeho umuco mwiza n'ingero nziza kugira ngo ibashyire mu ruhando rwa kiliziya n'abandi babatoreho uwo muco w'imigenzo myiza n'ubwitange. Kugira ngo rero abantu bashyirwe kuri urwo rutonde bifite inzira binyuramo nk'uko Padiri Jean de Dieu yabibabwiye. Mu Rwanda dufite amahirwe y'uko hari abarimo gukorwaho iperereza, Rugamba Sipiriyani n'umuryango we, kugira ngo kiliziya izasuzume niba bashyirwa muri urwo rwego rw'abatagatifu n'abahiri. Inzira rero bicamo bihera hasi, ntabwo bihera hejuru, kuko hari abantu bakeka ko ngo bihera hejuru, ahubwo bihera hasi. Bihera ku rugero baba baratanze n'imbuto baba bareze mu bo babanye nabo. Aho baba barabaye bakavuga bati nyamara aba bantu kuri twebwe tubona baratwereye imbuto nziza, batubereye icyitegererezo, ntidushaka kubiharira ngo baba bacu gusa tujye tubareberaho tujye tubambaza, ahubwo reka tunabashyire ahagaragara, noneho n'abandi bakristu na kiliziya yose ibamenye, ibigane urugero kandi ijye inabiyambaza. Naho rero bihera habanza uwo mwuka uri mu bakristu babanye nawe, noneho bagasaba kiliziya ngo itangire urwo rugendo rwo kugira ngo bazajye nabo mu ruhando rwa kiliziya yose. Iyo ni intambwe ya mbere. Intambwe ya mbere ni urwo rugero, hanyuma bagasaba kiliziya ngo izabakoreho iperereza ku migenzo y'abaranze, ku migenzo y'indashyikirwa, maze niba bishobotse bazashyirwe kuri urwo rutonde rw'abatagatifu n'abahiri. No ku bukristo bwabo. No ku bukristo bwabo nibyo nshaka kuvuga. Urwo rugendo rero iyo kiliziya yemeye ko hatangirwa urwo rugendo rwo kubashyira mu rwego rw'abahiri n'abatagatifu, icyo gihe bitwa abagaragu b'Imana cyangwa abaja b'Imana. Bahabwa izina ry'umwihariko. Niba bavuze bati aba bantu bafite umwihariko mu bukristo bwabo no mu byabaranze, reka dutange bitwa abagaragu b'Imana. Noneho bagakora iperereza mu rwego rw'aho babaye. Naho ngaho twari turi Rugamba Sipiriyani n'umuryango we. Ubu ngubu hagiyeho urwo rukiko rukora iryo perereza, kubaza abantu bose babanye nawe ibyabaranze, imigenzo yose inyuranye muri kiliziya, imigenzo y'urukundo, ukwizera, ukwemera, ukwiziga, kwicisha bugufi, bw'ubutabera. Ibyo byose bikagenda bisuzumwa, hagatumizwa abantu bose babanye nawe, ndetse hagatumizwa n'abatabishaka n'abe by'u Rwanda, n'inyandiko zabo ariko n'inyandiko zabo mu kubikora. Nabo bavuga bati twebwe ibyo tubyemera, aho nabo baratumiza avocat du diable. Aho ngaho haba harimo, kuko urukiko ruba rugizwe n'uhagarariye umwepiskopi, hakajyaho uwo twita umurengezi w'ubutabera, kera bamwitaga avocat du diable. None ubu yahindutse umurengezi w'ubutabera. Defenseur. Umurengezi w'ubutabera, uwo nguwo nuvuga ngo hari abantu bagomba kubazwa, hari icyo mwasize inyuma, hari n'uriya uvuga ko iki n'iki kugira ngo hatagenda gusa ibintu positif, ariko akasaba za precision zindi, kugira ngo hataza kugira ikirengagizwa. Ni naho hazamo rero n'abo ngabo bavuga bati twe ntidushaka ko yazajya mu batagatifu n'abahiri, turi impamvu zacu ni izi n'iziriya n'iziriya, kugira ngo niba hari n'icyemezo gifashwe kizafatwe hashyizwe ku munzani ibintu bibiri. Nyakubahwa Padiri, mutarakomeza nagira ngo ku buhanga bw'ibyuma baducishirizeho uko byari bimeze muri katedrale n'akantu gato mu gutangiza urwo rukiko mu mwaka wa 2015, ariko turahita tugaruka tubwira ibyo bintu
bifata igihe, bifata gusuzuma, noneho mugahita mubihuza n'aya mazina. La cérémonie d'ouverture des causes de béatification de Cyprien et d'Aphros Rugamba, membres de la communauté de l'Emmanuel, s'est déroulée dans la cathédrale Saint-Michel de Kigali, remplie de fidèles venus participer à cet événement historique pour l'Église du Rwanda. Il s'agit en effet du premier procès en vue d'une béatification dans ce pays. Ndakwibutsa wowe udukurikiye ko ukurikiye Patches TV kimwe na Radio Maria Rwanda, turi mu kiganiro sobanukirwa no kwemera kwawe. Uyu munsi turi kuganira ku nsanganyamatsiko yihariye kandi ijyanye rwose n'ibi bihe turimo, imbaraga z'izina bwite n'urugendo rwo gutangazwa mu butagatifu, ubukristo n'umuco nyarwanda muri iki gihe. Turi gusunikirwa, turi gushishikarizwa uko kwitagatifuza, ariko kandi no gutoranya amazina afite igisobanuro yaba mu muco nyarwanda kimwe no mu bukirisitu. Mu kanya rero twavugaga ku bijyanye n'urugendo rwo gutangazwa mu bahire n'abatagatifu. Nyakubahwa Padiri, mwakomeza mukatubwira iby'urwo rugendo, ariko cyane cyane munabihuza na batisimu kimwe nizo nzego zose cyangwa se izo ntera umuntu acamo kugira ngo abe yatangazwa muri amazina dutoranyamo. Urakoze Padiri, nari maze kugera ku rwego aho bitwa abagaragu b'Imana. Iyo bivuye mu rwego rwa diocese aho umuntu yabaye naho yatanze urwo rugero, noneho byose birakusanywa bikoherezwa i Roma. Hanyuma Roma yabyakira, yabona ko harimo ikintu gifatika gishobora gutuma urwo rubanza rukomeza, noneho bakitwa les vénérables, twakwita abakwiye kubahwa, bitwa les vénérables. Iyo babyakiriye noneho hategerezwa igitangaza, ikimenyetso ndashidikanywaho cyo kugira ngo kibe imbarutso yo kugira ngo babashyire mu rwego rw'abahire. Icyo kimenyetso rero iyo babyakiriye bakavuga bati reka dutegereze ikimenyetso cy'abantu babiyambaza, kuko hagati aho ngaho iyo bitangiye haba harimo isengesho ryo kubiyambaza, kubasaba ikintu iki n'iki. Hanyuma murabizi ko ibitangaza bibaho, waba urwaye ikintu iki n'iki, indwara wenda idakira ikazakira, ibyo bibaho, abaganga bakabigaragaza, umuntu akavuga ko yiyambaje kanaka wari uri muri urwo rugendo rwo gushyira mu rwego rw'abahire n'abatagatifu. Iyo rero birangiye kuko iki kimenyetso kimaze kugaragazwa, icyo gihe ashyirwa mu rwego rw'abahire. Hanyuma ariko urugendo rwa rurangiye, ibyo bikorwa nande? Bikorwa muri diocese, bikorwa muri paruwasi, bikorwa na papa ninde? Ibyo ngibyo biba byashyira mu rwego rw'abahire. Ibyo ngibyo bikorerwa i Roma, ni papa ubikora, afite inzego zibitegura, zikamwereka aho ibintu bigeze, ni papa akaba ari we ubitangaza, byemeza icyo gitangaza. Iyo birangiye urugendo rwo rugikomeza, hagomba gukurikiraho igitangaza cya kabiri nanone kugira ngo ashyirwe mu rwego rw'abatagatifu. Ibyo bitangaza nabyo bibaho, bakabiverifiya, abantu babizobereyemo. Akenshi ni ibitangaza bijyanye no gukira indwara cyangwa ku bijyanye n'ibitangaza by'umubiri. Hanyuma ariko nko ku bamaritiri bo igitangaza si ngombwa, kuko kuba umuntu yaramenye amaraso ye burya we ntabwo igitangaza kiba ngombwa. Byagaragaye ko iyo yapfuye kubera ukwemera ntabwo igitangaza kiba ngombwa, baverifiya gusa. Nta gitangaza kirenze icyo, nta gitangaza kirenze icyo gusa mu buzima bwawe. Kuba warapfuye kubera ukwemera cyangwa kubera urukundo, ahangaha nagira ngo mpagarukire, kubera ko ubumaritiri ubundi imbere bwari ukuvuga ngo umuntu yishwe kubera ukwemera, ariko ubu ngubu hari no gupfa kubera urukundo wagiriye mugenzi wawe. Byatangiriye kuri Maximilian Kolbe,
wa wundi wiguranye imfungwa yari igiye kwicwa aravuga ati mureke musimbure. Abantu babanje kujyaho impaka bavuga bati ntabwo yapfuye kubera ukwemera, yapfuye kubera urukundo yagiriye impuhwe. Wa wundi wari uri mu gutakamba avuga ati nsize abana banjye rwose yanze rwose, undi aravuga ati ndamwiguranye kuko abagomba kumwica bagomba gufata umubare w'abantu bari bafunganywe kubera ko hari abo bagomba kwica umubare w'abantu, we aramwigurana rero aramupfira n'upfa kubera urukundo. Padiri, muri iki gihe se cya covid, muri iki gihe twugarijwe n'icyorezo, abantu bitangira abandi ngaba abaganga ariko hari ingero wenda cyangwa se mwamuvuze Maximilian Kolbe kuko turi gushishikarizwa n'ubwo butagatifu ariko cyane cyane nuko kwitanga kubera urwo rukundo. Ese hari ingero? Yego, ingero zirahari ariko zabayeho no mu mateka, usibye ko batabagize amartiri. Hari abatagatifu benshi tuzi kubera ko basuraga abantu babaga barwaye ibibembe, noneho bakandura bagapfa, cyangwa babaga barwaye peste mu kinyarwanda sinzi ko twayivuga, bakemera bakabitangira bazi ko nabo bashobora gufatwa. Barapfuye kandi byaravuzwe, barazwi, hari abazwi n'abatazwi kandi benshi. No muri iki gihe rero ntitwabura kuvuga ko hari abitanga bakarwara na covid wenda bakanapfa ariko wenda bitamenyekanye. Hari umupadiri mu Butaliyani nawe wapfuye nko martiri kuri ubwo buryo. Ni cyagiye byari bikomeye umwaka ushize mu Butaliyani hapfa abantu benshi cyane cyane abapadiri barapfuye rwose. Hari umupadiri warwaye abakristo bamugurira imashini yo guhumekeramo, batanga amafaranga menshi cyane barimushakira, hanyuma atangira kuyumekeramo, ariko aza kubona umwana w'umusore nawe wari wafashwe ariko yabuze icyo ahumekeramo, aremera yikuraho arayimuha kuko yabonaga uwo musore agiye gupfa kandi we yari afite imyaka yigiyeyo, aritanga yapfuye ariko wa musore yabayeho. Uwo nawe nk'umumartiri w'urukundo koko, ni umumartiri w'urukundo. Yego, ntabwo ari ntitwavuga ko yazize ukwemera cyangwa yamenewe amaraso, ariko ni umumartiri kuko aravuga ati iki kintu cyari kimbeshejeho ndakiyatse njyaye mugenzi wanjye, umwana wanjye, kugira ngo nawe abeho. Ibyo ngibyo rero byabayeho kandi ni na byiza ko tugomba kumva izo ngero kugira ngo twumve ko ubumartiri no muri iki gihe bushoboka bw'abantu bitanga. Hari abaganga benshi barimo kwitanga, wenda hari n'abapfuye, wenda tuzamenya mu minsi iri imbere, ariko ibyo nabyo biradusaba ubutwari. Ariko ngira ngo na Papa ejo wundi muri Angelus kuri Gemeri yabigarutseho, bavuga ati mujye muzirikana abantu bakora mu bitaro bita ku barwayi, bakurikirana umunsi ku munsi ku bwitange kandi bazi ko nabo bashobora kwivanamo ingaruka. Kenshi hari igihe ubona bikorwa ariko ntumve uburemere bwabyo n'agaciro kabyo, bityo niyo mpamvu nyine ubutagatifu budafite umujyo umwe. Ni amashami menshi. Ndetse no mu butumwa bw'igisibo yaratubwiraga ati rero aba bantu bataboneka cyane, batari babandi bari umuntu abona imbere muri publique, bari kwitanga, ati ndakomeza kubashishikariza rwose kubazirikana no kubatera inkunga, atari igisengesho gusa ahubwo bakumva ko bashyigikiwe na Kiliziya. None se Padre, ko tubwiye neza urugendo abantu banyuramo kugira ngo bajye mu rwego rw'abatagatifu, bavuga iki kubajya bavuga bati nta bitane n'abazimu bacu? Padre urakoze. Ndetse nta nubwo ari ukuvuga ngo aho bitaniye n'abazimu gusa, nagira ngo nongere ahubwo kuvuga abakurambere muri rusange, kuko twavuze ko yabatisimu n'ubundi idushyira muri cya gisekuru, n'abakurambere bose, noneho mukavuga n'abazimu. Yego, murakoze. Urakoze cyane. Ndarigeze kuko iyo handitse ikimenyetso cy'igikwaho akaba ari umuntu ugomba kwihangazwa, kuko tuba tuzi ko ari hafi y'Imana, ko yagaragaweho ubuziranenge kw'Imana yamushyize hafi yayo kugira ngo adusabire. Hari abavuga ngo ariko se ngo umuntu agomba kubasabira kandi mwe mugomba kwivuganira n'Imana. Njye igihe babwira nti none se ko wumva ko padiri cyangwa pasiteri yagusabira ari ahangaha akiri umunyabyaha, ntanswe uri mu ijuru, kucyumva ko nagusabira bitunganye kandi mukamusaba isengesho, mukadusaba isengesho,
igihe yabaye indashyikirwa wumva ko yegereye Imana kuki bwo atagusabira kurushaho. Ibyo rero nabyo ni ibintu tugomba gutekereza. Bakamuha n'umunsi yiyambazwaho n'ubuhamya ku butagatifu, kuko urwo rugendo naguciye mu ijambo, urwo rugendo nanone hari abantu bigeze kuvuga ngo mufite uburenganzira ki bwo kwita umuntu mutagatifu, mufite uburenganzira ki bwo kwita umuntu mutagatifu. Nta muntu w'umutagatifu kuko tugomba kumva ko umutagatifu atari umuntu w'umumarayika, ni umuntu wakoze urugendo ariko akajya mu cyiciro cy'indashyikirwa cy'umwihariko, kuko umutagatifu tuvuga umuntu utaracumuye yabayeho ku buryo busanzwe ariko aza kugaragaza ubutwari. Niyo mpamvu rero ibyo ngibyo niba tutagomba kubitindaho, kuko niba n'igihugu cyicara kigashyiraho inzego zizashyira abantu mu nzego z'intwari, nuko haba hari impamvu, haba hari ikigamijwe. Niba tuvuga ngo dufite intwari mu Rwanda izi n'izi kabazo uti Rudahigwa yashyize mu rwego rw'intwari, igihugu kikabisinyira kikabyemeza, haba hari impamvu kugira ngo bazirikane ibyiza yakoreye igihugu, kandi abantu bavuge bati yagize buriya butwari, ubutwari burashoboka, reka natwe tufatireho urugero. Ariko rero bitandukanye n'abatagatifu ku ntwari z'igihugu. Ku ntwari z'igihugu ho tuzirikana ko uwo muntu yitanze ku bwe, agakoresha imbaraga ze, agakoresha ingabire ze bwite n'uburere, imikurire ye biba ari ibyo bimureba, n'imbaraga niwe biba bireba by'umwihariko uko yitwaye, uko yabayeho. Ariko ku batagatifu ho tubonamo imbaraga z'Imana, tubona ko ari ikiganza cy'Imana, wa muntu yemeye akaba igikoresho cy'Imana, akagira n'umutagatifu akakira imbaraga ze. Ahubwo muri bya bikorwa bye by'indashyikirwa tukabonamo ubuhangange bw'Imana, ubwo tuvuga ko Imana igaragariza imbaraga zayo mu ntege nke za muntu. Aho ngaho rero niho nagira ngo nshyire ibisobanuro byimbitse. Ariko rero umuntu washyizwe mu batagatifu wazima, ahubwo padiri yavuga ngo kubihuza isaho n'abakurambere. Yego, nari maze kuvuga ko iyo umuntu yari uzi umutagatifu Kiliziya ivuga ngo tumwiyambaze, umubano wacu nabo niho ngira ngo ngere, umubano wacu n'abatagatifu nuko tuba dushaka buri gihe kugera ikirenge mu cyabo no gushaka kubana nabo mu mibereho bagize hano ku isi, tukabiyambaza ahubwo nabo baciye hano ku isi, kugira ngo turusheho kubiyegereza nabo batwiyegereze, nirwo rwa rusange rw'abatagatifu turimo. Hanyuma rero abazimu, abakurambere bacu batabarutse, kuko burya iyo umuntu mu Kinyarwanda yabaga atabarutse yarashyingurwaga bakamwifuriza urugendo rwiza rwose. Ababizi bakuze iyo babaga barimo kumuherekeza bamushyize mu kirago, burya bamupfumbatizaga n'agakoni, urugendo rwiza n'agacuma ke yarakunze, kugira ngo agende ubutagaruka, abaha amahoro. Niko byari bimeze, kuko umubano w'abakurambere n'abasigaye inyuma ni umubano w'ubwoba. Haba habaye ikibazo mu muryango bakavuga bati byatewe n'iki, niba mu rugo inka zapfuye, niba umuntu yabuze urubyaro, baravuga bati ni abakurambere babiteye, ni abahe. Bakajya ku mupfumu, umupfumu akavuga ati ni naka, ntabwo wamukoreye ibi n'ibi. Icyo gihe bakajya mu ndaro bakamuterekera, niba arakundaga kagwa bakagashyiramo bakamuterekera, kugira ngo yigireyo abaha amahoro, kuko bari bazi ko bo baza baje kubavutsa ibyiza Imana isanzwe ibaha. Burya niko Abanyarwanda batekerezaga, Imana itanga byose, ariko babakurambere babazimu bakabibavutsa ntibabyishimire. Icyo gihe rero hakaba uburyo bwo kugira ngo babigizeyo, kuko kubaterekera ni ukubigiza, niwo mubano bari bafitanye n'ubwoba, no kugira ngo muhamaho natwe turi hano muduhamaho, niyo mubano bari bafitanye. Kuko nk'ibyo twavugaga, barazaga bakabaha iyo nzoga cyangwa se
niba umuntu yari asanzwe ari umuhigi cyangwa yari ingabo akajyana mu ndaro ye. Indaro ni akazi bubakaga baganirira akazu k'ibyatsi gusa gatoya gusa bakamushyiriramo ibyo bintu yakundaga. Niba yarasanzwe ari ingabo bakamushyiramo umuheto we cyangwa icumu rye n'ibindi, cyangwa se niba yari umugwagasi hari uwunzi yari afite umukurambere wabo umugore wari waraguye ku gasi, noneho buri gihe akumva ko agomba kumwambika yaguye ku gasi noneho agafata umwenda akamanika mu ndaro akamubwira ngo ndakwambitse kubera ko yabaga hari icyo yikanze wenda kibi no kumwihohoraho kumwihohoraho kubera ko yabaga yagize ingorane. Umurumva ko ni umubano w'ubwoba koko, ni umubano w'ubwoba no kubigiza bikabinyuranye rero n'ibyo byacu byo kubiyegereza no kugira ngo babe abantu bacu. Ntabwo rero kuvuga ngo abazimu bacu twabiyambazaga cyangwa ngo twarabataye, hari abavuga ngo twarabataye nicyo gituma tutagira umugisha cyangwa dufite ingorane, ngo baduhaye abazimu b'abazungu. Ntabwo imibano yari imwe. Umunyarwanda ahubwo yashaka kwigizayo kuko nta cyiza yamuzaniraga. Umuzimu n'umukurambere nta cyiza nta mugisha yaheshaga umuryango ntibibaho, ahubwo yazaga aje kubabuza amahoro. Nicyo gituma babubahirizaga bakagenda bakabashyingura bikarangira. Mutekereze ko n'abaromani ba kera bavugaga ko umuntu udashyinguwe neza umuzimu we ugaruka kubuza amahoro abagomba kubimukorera. Mutekereze ko abacakara ubundi babagaho nta burenganzira bafite, nta n'izina bafite, muzi ukuntu babaga nabi. Ariko iyo umucakara yapfaga bagomba kumushyingura neza kugira ngo wa muzimu we utazaza kubabuza amahoro n'ibi babaga baramugiriye. Icyo gihe n'ahantu ashyinguye hakitwa ahantu leta igomba guhagarara guproteja, hakitwa ahantu hatagatifu, naho hitwaga locus religiosus. Harashyinguye umucakara utarigeze ugira uburenganzira akiri muzima, ariko yaba yapfuye kubera ubwoba, birumvikana kubera ubwoba mu bana bagafitanye. N'abanyarwanda rero ibyo byo guterekera byabaga ari ubwoba, ni umubano w'ubwoba binyuranye rero n'umubano tugomba kugirana n'abatagatifu tugomba kwiyambaza. Ntabwo rero niba tubiyambaje aba ari ugukura imizimu yabo, oya, ko ari urukundo. Ahubwo hari abantu njya numva bavuga ko niba tugiye no kwibuka umubyeyi wacu kwirimba imbuto ngo tuba twikurura umuzimu wabo, abo ngabo ni abapagani bafite ubwoba bwabo. Twebwe niba umubyeyi yarakubera umubyeyi mwiza mwarabanye neza, umva ko bitarangirira ntabwo kuko muba mukiri kumwe. Noneho hahandi ashyinguye akaba ari umuyoboro utuma wongera wa mubano ugakomeza, uzirikana ibyiza bye, ukazirikana ibyiza bye, ukazirikana umurage we. Ni kimwe rero no kuba twebweho tukongera ko tunabasabira abo bitabye Imana aho n'ikindi ko tunabasabira. Icyo ngicyo rero cy'abazimu n'abatagatifu kiranyuranye rwose, kiranyuranye cyane. Abazimu tuzi ko nta burenganzira bagombye kutugeraho kuko hari abantu bakora babatinya, kuko dufite Imana yacu, dufite abatagatifu baduhesha umugisha. Murakoze cyane Padiri. Nagira ngo wenda nse kuko turi kugana hafi ku musozo w'ikiganiro cyacu, ariko tugasa naho dukomeza gufasha mu guhitamo ayo mazina, ariko mu kanya uranadufasha kumva niba mu kanya twavuze ko hari uwashakaga guhindura nk'izina yiyoberanya n'ibindi, niba muri leta nigeze kuvuga imibare ya Minaroke bashobora guhindura izina, niba koko no muri kiliziya ushobora guhindura izina, ndetse wabanza ukabitubwiraho ubundi nkajya kuri utwo tudufasha gusoza neza ikiganiro cyacu. Padiri urakoze. Izina nkuko Padiri Gatare yabivuze, izina riguha irangamimerere nshyashya. Ntabwo rero iyo wabatijwe ushobora gusubira inyuma
batuzure we wongere ubatizwe wongere witwe andi mazina. Iyo izina ryanditswe riba ryanditswe, niyo wakwihindura ugahindura irindi zina ukagira ute, ariko burya nta gusubira inyuma mu gitabo ngo usibe rya zina ryawe rya batisimu. Ntabwo bibaho rero, kuko wavuze bundi buke, niba waravutse witwa mwene kanaka uzagumye witwa mwene kanaka. Niyo Munyarwanda yaravugaga ko ni naka wa runaka, ntabwo ushobora kongera ngo uhindure umuryango wawe. Uri muri kiliziya nuko nguko, iyo hari ikintu cyabaye wenda warahinduye izina cyangwa hari utundi bongeho cyangwa wararyanditse nabi, burya mu gitabo cya batisimu hari ahantu babyandika ku ruhande, ariko ntabwo bakandika wari naka leta yamuhinduriye izina, kuko leta irabihindura, babyandika muri marge ko leta yabyanditse cyemeza iki n'iki ko ari uyu nguyu. Ibyo ngibyo ni ukugira ngo wenda ejo atazagaruka yitwa rya rindi rya mbere, ugasanga wenda uramusezeranyije ariko hari n'ikibazo gishobora kuzagenda kibaho, ubwo akenshi basigaye batanga amazina mu gitabo ndangamimerere bakayatangira kwa muganga. Hari igihe kwa kuri tuvuga ko batabyiteguye, ashobora kugira icyo kubatizwa agashyiraho andi. Ibyo rero nkeka ko kwa kuri ko guhuza inyandiko, ariko uravuga uti wabatijwe iri, ariko wowe ni nawe kanaka wanditse muri kiriya gitabo ndangamimerere, ariko ntabwo uvuga ngo noneho nongeye kukubatiza. Yego, ahubwo urakoze. Ubwo nagira ngo mpite mbaza Padiri Pascal, kuko mu byo yatubwiraga n'ikenurabusyo uko kiliziya yanadufasha kugira ngo duhitemo amazina atica umuco nyarwanda ariko atanica n'umuco nanone wa gikristu, hombi bikajyanirana. Ese Padiri Pascal, wamugane niba dusigaye umubyeyi abyarira kwa muganga kandi ahava izina ryanditswe, twafasha iki abakristu guhitamo ayo mazina afite igisobanuro? Ese hari ibitabo byihariye babona ayo mazina? Twavuze tuvuga ngo gukura kuri internet gusa, hari ikintu cyadufasha kugira ngo iryo kinabusyo naryo rifasha mu mazina ribe ritunganye? Urakoze cyane. Icyo gukora kirahari kubera yuko nk'uko umwana ategurwa ko azavuka. Tuzi yuko iyo umubyeyi atwite agira ibihe ajya kwa muganga, akagenda bakamureba uko umwana ahagaze, uko ameze, ndetse bisigaye bizwi amenywa n'amatariki azavukiraho. Niba umwana ategurirwa ibyo ngibyo byose, bakaba baramuteguriye aho azavukira, utwenda uduki twose, kuki umwana ategurirwa izina? Ubu ngubu no kumenya ko ari umuhungu cyangwa umukobwa biroroshye. Agomba gutegurirwa izina. Gutegurirwa izina rero, niba muteguye izina ry'umuryango, izina ry'ikinyarwanda, ugomba no kumenya gutegura n'izina azitwa azabatizwa, ku buryo kuriya aho mu irangamimerere baryandikamo rikazaza no ku ifishi ya batisimu, ntuzarihindure. Bigenda gute rero? Urumva Padiri Jean Bosco nka Padiri mukuru wa paruwase avuga ati umuntu yaza akabaza Padiri akamwifashisha. Hari imiryango remezo, imiryango remezo niyo dukuriramo, niyo miryango yacu, niyo kiliziya ya hafi, kiliziya yo mu rugo nayo yafasha kumenya abatagatifu. Uriyambaza nde? Wowe se mu buzima bwawe wumva umutagatifu umwana wawe yazisunga akazamufasha ninde? Nk'uko n'ubu ngubu usanga hari ibintu byinshi byitirirwa abatagatifu, hari ibitabo, hari imihanda, hari amashuri, kubera ko haba hari ikintu bifitanye isano n'uwo mutagatifu. Niyo mpamvu rero hari n'udutabo tw'abatagatifu, udutabo cy'umukristo. Wenda hari abo batagatifu bagenda bashyizwe mu rwego muri ino myaka ya nyuma batarimo, ariko ugiye kwa Padiri abatagatifu urababona. Ariko ikihutirwa ntabwo ari ukwirukangira kuri Google, kuko Google ntabwo ari ibatiza, kandi ugashyira mu rwego rw'abatagatifu. Hari n'ibindi abantu bagenda bagashaka ibintu bagashyira aho ngaho. Twaza tuvuga igihe cya corona, uzasanga muri ino minsi bavuga ngo iyo bimeze gutya ngo yiyambaza mutagatifu corona ngo yabaye gutya na cyangwa se ugasanga amwise corona, cyangwa ugasanga hari amazina nabyo bijya birakwirakwiriye muri ino minsi, ngo hari amazina abantu bitwa gutya ngo bateye gutya na gutya, ngo umuntu wenda zitwa runaka, ngo hari umunyamahane, hari umuntu w'umunyabibazo. Kuko kuri radiyo njya byumva ugasanga umuntu yahanije ngo abantu bitwa abatasisi, ngo n'abantu
baba bakungu cyane bagakundwa n'abantu binibi abantu bitwa burya kandi amazina bashobora no kuyahindura n'ubundi. Ikindi nabonye ni amazina abantu basigaye bihimbira. Umugabo n'umugore, umugabo akaba yitwa Tereza, umugabo yitwa Emmanuel, ugasanga umwana bamwise Time. Bagafata ijambo ribanza ku mugabo n'ijambo ribanza ku mugabo, nta gisobanuro rwose. Ariko n'igihe bumva ibintu mu macuri, uribuka igihe cya Rudomoro, abana bavutse ari bisore babise wa Rudomoro, bazi ko Rudomoro ari iki nawe kugenda ugacapurira ikintu mu by'ukuri gihabanye n'icyo ushaka kuvuga. usanga hari abana bitwa ngo ba Che Guevara, ugasanga bamuhaye izina bashyiraho Che Guevara, aje kubatizwa Che Guevara umutagatifu wa hehe. Ugasanga ari ikintu nyine abantu bakuruye kubera ko umuntu avugwa muri ibi n'ibi batanamuzi bagapfa gukubita aho ngaho. Ugasanga hari inzira nyinshi ushobora kubonamo amazina. Hari n'ababyeyi nzi batitaye ku kintu icyo ari cyo cyose, bafata avuga ati umwana yavutse ku munsi uyu n'uyu cyangwa se azabatizwa ku munsi uyu n'uyu, bagafata umutagatifu w'uwo munsi. Icyo ngicyo ni ikintu cyiza cyane, batitaye ku bindi. Ariko icy'ingenzi ni uko bitabatungura, babizirikana bakabitekereza, iryo bahisemo bakaba bazi impamvu barihisemo. Ariko ntawe utegeka umubyeyi kwita umwana we kanaka cyangwa kanaka, ahubwo yamugira inama kugira ngo atamuhemukira mwita izina ritazagira icyo rimumarira cyangwa se cyangwa agendeye gusa ku bigezweho, ariko mu by'ukuri bidafite igisobanuro. Hanyuma no mu kubatizwa twibutsa ko izina iryo ari ryose ashobora kuribatizwa nk'uko mwabivuga, ripfa kuba habanye n'ukwemera. Yego, nk'ibyo uvuze, hari umuntu witwa amazina abiri y'amanyarwanda, nabyo byashoboka rwose, ariko rifite igisobanuro kidahabanye n'ubukristo, cyangwa se rifite igisobanuro kitari ukuvuga ngo sinshaka ayo mazina y'abagore cyangwa sinshaka abo bazimu b'abakristo, simbashaka. Aho gihe barimo uhakanye uko byagenze burya mu baturanyi hariya hirya Zayire. Yego, bigeze gushyiraho ikintu cyitwa politiki ya authenticité. Yego, authenticité yabo ngo tugomba kubaho turi bo ngo ntitube uko abandi bashaka ko tubaho. Noneho ikintu bahise birukangiraho, mu byo birukangiraho bya mbere ni amazina y'abakristo. Mobutu wategekaga kiriya gihugu kubera amakimbirano yari afitanye n'abayoboraga kiliziya, nayo hari amakimbirane aturutse kuri afite ahuriye n'ukwemera cyangwa n'ikenurabusyo. Aravuga ati amazina y'amakirisitu tuyakuye ku bitegeko, byaranditswe ibitegeko, abantu bose amazina bayasibe, nta mpapuro zitangwa na leta zongera kugaragaza amazina y'abakristu. Kuva mu mwaka w'1971 kugera mu mwaka w'1990 abantu bose bavutse muri icyo gihe n'abandi amazina y'abakristu bayavanyeho. Noneho agafata izina rye Reno, akagira izina ry'umuryango, nyuma bashyira ibyo bita post-no. Ugasanga ari ikibazo gikomeye cyane. Hari abagiye bagira amazina nk'ayo ngayo, bajya batanga ubuhamya bataye amazina agiye dutera ibibazo bikomeye cyane. Kubera agenda agafata izina ringana na kilometero, yajya kuryandika mu bitabo by'ahandi wenda bitari iby'iwabo, kikabura aho rimwe. Bigeze gutanga urugero rwa Mutagatifu Alphonse Maria de Rigori, warafite amazina 7, bazavuga ati hitamwe 2. Ibyo bintu rero byabaye ibibazo bikomeye cyane, ku buryo tujye twishimira ko kuko dufite aya mazina yacu y'abatagatifu. Ababaye muri ibyo bihe, muri icyo gihugu navugaga, ababaye muri ibyo bihe nyuma bishimira kuvuga ati twagize amahirwe twongera kugarurirwa amazina yacu. Bayagarukaho, ugasanga none niyo yandikwa, niyo agaragara, barabyishimira ko bongeye ni nk'ubukristo bwabo bwari bugarutse. Icyo kintu rero cyabaye icyasha nyine, aho itegeko riviriyeho abantu barishimye. Yego, Padiri Tarsisi waje kubona ko nyine bitari bikwiye, ni nayo mpamvu byanavuyeho. Padiri Tarsisi, ese nk'abashaka guhindura amazina cyane bakavuga ngo ibyo bintu by'abakristo byane ukavuga ngo abazimu bacu batwaye bakaduha abandi bazimu bita batagatifu b'abazungu, ubundi umuntu ushaka guhindura iyo zina bagira ngo risimbuze iki, nta nama zijyanye
n'uwo kutihutira cyane kujya guhindura amazina, kuko ntabwo ari kwitwa yandi gusa adafite igisobanuro, ahubwo nayo twari dufite ari mazima. Harimo abavuga bati oya sinyashaka, no mu rubyiruko yewe bakavuga bati barabivuze kuri radio cyangwa kuri televiziyo, reka ndihindure, kandi ryari n'iry'umutagatifu. Erega nkuko twabivuze, izina ni umuntu, ni identite y'umuntu. Kandi naho ugiye hose witwa nde, mwene nde, uvuka he. Ntabwo rero umuntu agenda ahindagurika uko haje ibintu bishya. Uvuge ngo uyu mwaka nitwa kanaka, ejo nzitwa kanaka, ejo nitwa kanaka. Nkuko nyine no mu buzima batavuga ngo uyu mwaka nari iki, ejo nzabiki, ejo bundi nzabiki. Kandi twabonye ko uretse n'abantu n'ahantu hagiye hitwa amazina yarakomeje agafata imizi akagira icyo asobanura. Twabonye ko mu buyobozi bwa leta bavuze ati izina rigutera ipfunwe warihindura, ariko izina rya Gikristo simumva impamvu rya gutera ipfunwe. Cyo rero ni ufite ikibazo cyo kwemera aho guhindura izina, emera bakwigishe, cyangwa uti nitandukanyije no kwemera kuko numva kumbangamiye. Naho ntabwo wavuga ngo umuntu wese ashobora no gukora caprice, nkuko umwana buri gihe yavuze ngo urashaka ibintu n'ibi tuvuga ngo kugira ngo mushimishe reka mwemerere. Ntabwo tudura ibintu uko bigenda, kandi ni ibintu byanditse mu mategeko ya Kiliziya yabatijwe yemera gukurikiza, ukabimusobanurira hanyuma ukamufasha gahoro gahoro kugira ngo abyumve, yakumva bangamiwe. Ntabwo ari uzahindura Kiliziya kugira ngo umushimishe, ahubwo ni ugomba guhinduka kugira ngo abe muri Kiliziya. Cyakora no kumwigisha cyane cyane n'ubu ngubu ko wenda hataye n'ukwemera cyangwa atacyemera ibya Kiliziya, ariko bagomba kuzirikana n'iryo zina rye, kuko niba aretse izina rye, niba yitwaga Tarcisse akavuga ngo ngiye kwitwa Serupipinyure Mpyisi, hagombye kuboneka impamvu akanayisobanura. Hanyuma kandi tukanamusobanurira tuti ubutwara aho bwaba buva bwose, imigenzo myiza ntabwo igira ubwoko, ntigira ibara, igira umuntu, n'umuntu yigira. Niba uwo muntu yarabaye intwari, menya amateka ye, nkuko hari abavuga ngo tugiye kwitwa Che Guevara cyangwa abandi. Menya uwo muntu yabaye umukristo, yaranzwe n'imico iyi. Iyo mico kandi ntabwo ibifite izina ngo ni imico gatolika. Urukundo ntabwo ari urugatolika, ni valeur commune, ni indangagaciro. Uwo muntu aba yaragize indangagaciro rusange. ngira ngo urabizi, hari n'abaza bakavuga ngo ngewe nahinduye idini none ni mumva naho batisimu yanyu. Nubite batisimu ntihinduka nenderebi. Cyokora tushobora kuguhanagura mu bitabo by'abakristo dufite muri registre, ariko ntabwo twaguhanagura tugwana batisimu wahawe. Doko ibyo nabyo ni ibintu bagomba kumva. Ni sakramento qui imprime caractère, uvuga ngo uri hawe burundu. Biba ari burundu, ariko nyine ibyo zina twavugaga tugomba kureba agaciro rifite. Wenda tutatinze kuvuga ngo muri rya Gikristo upa nawe ugiye kwiyita iryo zina nababwiye ry'Inyarwanda, hari ya riterura akarikubita hariya nta mpamvu ngo nuko ari Ikinyarwanda gusa. No, ntabwo ari byo. Hari n'ikindi burya gushaka guharanira ibyo ngibyo ngo tuzane iby'abakurambere b'iwacu, akenshi ni ukutumva na Kiliziya icyo ari cyo. Kiliziya ni gatolika, Kiliziya ni universel, ni isi yose. Umutagatifu ni uwa Kiliziya y'isi yose, ntabwo ari umutagatifu wo muri Amerika y'Amajyepfo, si uwo mu Rwanda, si uw'ahandi. Kiliziya ifite indangagaciro ziri ku isi yose. Bityo rero uwo mutagatifu ntabwo ari uwo kwa runaka. Ntabwo turavuga ngo turabikora muri Kiliziya wenda y'iwacu mu Rwanda, kirimo gukora Kiliziya y'u Rwanda. Oya, ntabwo Kiliziya y'u Rwanda ni Kiliziya iri mu Rwanda, ariko idatandukanye n'iy'ahandi. Umutagatifu rero aho ari hose ntawagombye kugira ipfunwe ngo nditwa izina ry'umuntu wo mu Butaliyani, wo muri Espanye, ariko ubu ni nk'uko Rugamba bamushyize muri Rwatagatifu, ntihabura Umutaliyani cyangwa Umufaransa wibatizwa Rugamba. Nk'uko ngo amazina y'abatagatifu b'Ubuganda ntabwo yitwa mu Buganda gusa cyangwa mu Rwanda. Ni ukuvuga ngo rero kumva ba Kizito, abitwa ba Rwanga, ndetse iyo umutagatifu agezeho yatangajwe nk'uko mwabivugaga, atangajwe mu batagatifu, arenga imbibi z'igihe, akarenga niba ari umugore z'ahantu igihugu runaka, niba ari umugore ntabwo aba ari uw'abagore cyangwa se umwana ngo aba ari uw'abana gusa, aba yabaye
koko wa rusange w'abantu bose. ahubwo natwe twari izo mbuto z'ubutagatifu kugira ngo twe kumva ko ibyo abandi batuzaniye natwe tugira ibyo dushyira abandi. Yego murakoze cyane rero tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu ndagira ngo nk'uko Padiri Ntagungira yabitubwiraga dufite n'amahirwe ko muri kiliziya hano hafi muri Afurika nayo imaze imyaka mikeya, imyaka 100, abandi bamaze imyaka 2000, kuba hatari n'abatagatifu bacu tuvuga ngo bavutse muri iki gihugu cyangwa se muri ibyo bihugu bya hafi, binajyanye nuko n'amateka y'ubukristo nayo ntabwo ari maremare cyane, ariko kandi n'igihe bimara. Turishimira rero ko no mu gihugu cyacu hatangiye iryo suzuma kuri uriya muryango. Byaba ari byiza no muri iki gihe abantu baha agaciro umuryango, ndetse hano hirya muri Tanzania wahoze ari perezida w'igihugu cya Tanzania, Repubulika ya Tanzania, nawe umuyobozi ashobora kwakira indangagaciro za kiliziya rwose akayobora nk'umukirisitu kandi tukamufataho urugero. Nawe bigeze kure. Hano mu Burundi hari baba maritiri abo bita ko Vatikani yamaze kwemera ko urwo rubanza rubaho 44 harimo abana banze kwitandukanya mu gihe cy'ubwicanyi. Muri Kongo hari Anuarita, hari Babakanja, ndetse hari n'urundi rubanza narwo rurimo ng'umuyezuruti uriya mwepiskopi wahoze ari archevêque wa Bukavu Munzihirwa. Turishima rero ko ubwo bukirisitu tutumva ari ikintu cyavuye ahandi, tukabona ko hari abavandimwe, abasukuru cyangwa se abo twabanye bashobora gukurikira iyo nzira kandi tukabafataho urugero. Nagira ngo rero mwese mbashimire kandi dukomeze gusaba ko no muri bihe bikomeye bya Covid Nyagasani abarinda, ariko tukanakomeza no kwitanga. Bavuze ubumaritiri bw'urukundo. Ndabashimira rero Padiri Ntagungira, kandi tuzi ko n'ikindi gihe muzaza. Wowe uri umusangwa ntabwo twavuga ngo umushyitsi cyane. Turabashimiye namwe Padiri Recteur, mwakoze cyane, mwatubwiye ku muco, kandi n'ikindi gihe tuzi ko muzadusubiza kuko abakristo bashaka cyane urumuri mutanga. Padiri Tarsise, namwe turabashimiye cyane, umusanzu wanyu turawumenyereye hano. Hari n'ibindi biganiro bitari n'iki ngiki tubabonamo kugira ngo turusheho gusobanukirwa, kandi Nyagasani akomeze gukuzwa, dore ko urwo rukundo rwe ariko dushaka kwamamaza. Bakunzi rero ba Patches TV, bakunzi ba Radio Maria Rwanda, turabashimiye naho utaha.